Hello, igitondo kiza kuri mwese mukomeza kudukurikirana umunsi ku munsi haba ari mu Rwanda, hanze y'igihugu ndetse n'andi hatandukanye. Nawe turakora subscribe, wibuke gukora subscribe kandi wibuke kumpa ibitekerezo byawe by'uko nazajya nkugezaho ibiganiro umunsi ku munsi. Uyu munsi rero nkabanje kukubwira mukobwa ukunda kuba wabenga cyane, ubona umusore uyu munsi, ejo ukabona inenge, ejo ukabona indi. Nkabanje kukubwira ingaruka ushobora kuzahura nazo nyuma y'uko ubenze abasore barenze batanu cyangwa se barenze babiri. Ni kenshi mu rukundo aho usanga umubare nyamwinshi w'ababenga cyane ari umubare w'abakobwa. Ni nayo mpamvu rero usanga abakobwa bamwe na bamwe usanga kenshi na kenshi bafite imbogamizi nyinshi cyane mu rukundo, cyangwa se ugasanga nibo bahemukira abasore. Rero niba mukobwa nawe ari ukumeze, garukira ahangaha, nicyo nakubwira cyo, kuko ingaruka uzahura nazo ni ingaruka zitoroshye cyane. Ingaruka ya mbere ku mukobwa ubenga, icya mbere ngo ni ukubura umugabo. Akenshi na kenshi uzasanga umukobwa ubenga cyane, usanga agera igihe amahitamo ye akamutera guhitamo ibyo abonye cyangwa se agafata icyo abonye. Uzasanga nyine ari wa mukobwa uzabona uwabonye, kuko yamaze kuba yakishyiramo ko abantu batari ku rwego rwe, uzasanga ageze ku ntambwe noneho ashakana n'umuntu atifuza cyangwa se abana n'umuntu atigeze atekereza, kuko bamwe yagiye abonamo ko batari ku rwego rwe, bazagera ku ntera nabo babone ko batakiri ku rwego rwe. Rero mukobwa, niba wajya kubenga, garukira aho ngaho, kuko bizakuviramo ingaruka zitari nziza. Ikintu cya kabiri kiza kubaho nyuma yo kubenga, gushaka umugabo utazagira icyo akumarira. Umunyarwanda yaciye umugani ati utinda mu nyama ugatora amagufwa, cyangwa se wanga icumi ugatora atanu. Bishatse kuvuga iki? Igihe umukobwa akomeza kuba yabenga abasore benshi, avuga ko hazaza abandi nyuma, bikazarangira abuze n'umwe, cyangwa se bikarangira nta n'umwe abonye, cyangwa se bikarangira nyine gutyo agumiwe cyangwa se nyine abuze umugabo. Hari igihe umukobwa abenga umusore kubera ko nyine adafite ubutunzi, hanyuma wa musore nawe bikazarangira ahubwo ubutunzi abugezeho. Rero wa musore iyo bigenze gutyo ntabwo yagaruka ngo akurebe. Ntabwo bishoboka nshuti yanjye. Ikintu cya kane ngo kudahirwa mu rukundo. Akenshi na kenshi usanga abakobwa bakunda kubenga abasore, iyo bakunze nabo ntibapfa kuba bahirwa, kuko akenshi usanga bakunda abantu batari ku rwego rwabo. Kubera iki? Gerageza ukunde kandi ufate umwanzuro w'icyo ugiye kuba wakora. Ikindi cyatuma ubura umugabo cya gatanu ngo gutinda kuba wabona umugabo. Iyo umukobwa akunda kuba yabenga cyane, bimuviramo gutinda kubona umugabo, kuko akenshi aba yumva uwo yategereje ngo ataraza. Nshuti yanjye, uzategereza, uzaruha, uzategereza kugeza ryari? Ufate umwanzuro w'icyo ugomba kuba wakora, kuko n'ugomba kuba wajya mu gutegereza bizagutera kubura umugabo. Nshuti, fata umwanzuro, kuko niba ukuze ushaka umugabo, kuko aho kugira ngo ukomeze uhitahitamo, fata umwanzuro. Ibi ni byo bizakuviramo kuba washaka umugabo nyakuri. Indi ngaruka ari nayo ya nyuma nakubwira mukobwa wewe udashaka kuba washaka ngo utegereje, ufite imodoka, ufitegereje, ufite indege, utegereje, ufite moto. Hitamo kandi icyo nzi cyo nuko nuhitamo neza bizakuviramo ibintu bizima. Ikindi cya gatandatu ari nacyo cya nyuma ngo stress y'ababyeyi.
kenshi usanga umukobwa ukunda kuba yabinga cyane ababyeyi bamushyiraho igitutu cyane, ugasanga ababyeyi baramubwira ati wowe wabuze iki, utegereje iki, urashaka iki, ugasanga nyine bamuhoza ku nkeke yo kuba atari yashaka. Kandi biranumvikana, ntabwo umukobwa yagira imyaka 35 akiri mu rugo iwabo ngo bizaba ari amahire cyangwa se bizaba ari ibintu bisa neza. Gerageza uhitemo, kuko niba ushaka iyo modoka muzayishakana, niba ushaka iyo benzi muzayishakana, niba ushaka imitungo runaka muzayigeraho, niba ushaka indege muzayigeraho, kandi muyigereho ku bwanyu, atari ukuvuga ngo umushatse abifite. Rero umukobwa, inama nakugira we wakundaga kuba wabenga, numara kumva aya magambo nkubwiye, kumara kumva iyi nama nkugiriye, ndabizi neza kuri ufate umwanzuro. Mwakoze gukomeza gukurikirana Urusaro TV, kandi mwibuke gukora subscribe, wikubukira ku nzogera kugira ngo notification zajya nkugezaho zose zigeze kugereraho ku gihe.